basoje nyine ariko se abantu baragenda bagasiga inzira ngaye barangiza nanone ngabajura abajura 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 nyine ariko se ibi bintu nibyo koko bifite gahunda ra iki se cyo ndamenya bagifungura yesu we niya televiziyo imwe bafugendana niya televiziyo niba ari mashine ariko ntacyo ningera ku muguzi ndahitamenya icyo bisobanura iki se kandi cyo bagikoresha iki ahubwo wasanga bakibikamo amasahani ngira ngo cyangwa se ibiyiko ariko ntacyo niba nuwo nkigurisha arahita nsobanurira icyo ari cyo ahubwo rero reka ngende batamfata kangende batamfata nshaka kumukiriya mwese na rya yesu kuko narengeza ngo barankurikiye we ariko se iki cyo ndamenya bagikingura bate bagikingura bate ra ubusa nurira ndabigenzane mana njye ba baramfashe we ariko bamfata bagira sha iyi televiziyo nayigurisha amafaranga menshi iki kintu cyo nacyo sinzi ngo barampa mangahe mba ugiye gutangira gupanga imishinga ahangaha niba baramuka bampaye 500,000 ndahita ntangira ngo uremo udukoko uremo agakwavu n'agahene ubundi mpereze umwana wanjye nawe azagenda yorore maze nimba nakororoka mbone mayo kugura igitenge mbo iki ngiki cyo wenda niba ari buri 2020 bama 20 yo no guhita ngenda nkajya kugura we burusheti mu kabari ubundi mu rusheti nawe nkarenza aho icyo kunywa ndagenda inda yanjye nawe yuzuye inda yanjye nawe ubu ngiye kuyihahira nkoresha uko nshoboye ntabwo nzongera kwifuza inyama pe ubundi andi mafaranga asigara ndashaka ukuntu nza gusohoka ku buryo nza kugenda kuri moto ushaka kugenda kuri moto biraryoha we ngende nirya ku bantu bose duturanye ariko hari akagore yaherutse kunyurira sha ngawe ngo ukuntu gusigaye meze ngo wabuze n'umuti yo kwisiga ariko sha ndashaka kubirya akagura aho nkabereka ko jyewe gaju ndenze ariko wabona ukuntu usaba yamenya ko jyewe nibara ubu kwiba ngiye kubigira umushinga aho nsanze inzu irangaye hose njye ngenda mbacomora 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 uretse ahubwo nkoresha uko nshoboye nkingura ahantu nuko mbona ahantu aniye ubundi nurengere ninamuka nkubitanye n'umukiriya yaba nkoresha ndamutere ndamuzuza kurya amafaranga ntiyamukureho ngenda muntu weza atarabutswe ko niba uko byagenda kose niva kumaza kinguye nzajya njya n'umugabo w'itiki butike nazo nzibe niva ku mabutike njya ku mashopu ninda yize byose n'imirangizo mpita nyara njya kubitengera byo njye mbyiba ariko shampo njye kubakingura ko bwo bwe nimbiri n'umugore ko mba nyirukanka cyane ukibite n'amabuye aho ni amahoro habaye ntamasa nkaba nabimenye ngo nanjye nirukanke bizagenze gute ndakundora rero nta ntambara yahabaye ahubwo mvira mu nzira nigendera urabona ukuntu warutumye ngwa nuko kumara ngo utsitayeho pe arararara uzikino ryanjye ritonekaye we uranafashe rwose ndi niwako byawe birambabaza rwose rwose nta ntambara yahabaye ahubwo rekajyaho nigendere kuko hari boro nshaka kujyana ahantu kagire nkuruse naba ndi umukiriya w'izo boro boro se boro nyabaki bora nyine n'izingizi ifite none se wowe wakibonamo kibaba we simane za mashine za mbere za danje iyi ngiyi rwose ntabwo wamo make cyane ukayarya iyi se ni mashine cyangwa ni televiziyo iyi ngiyi nyine ni televiziyo kandi za televiziyo nyine za pirate ese ubundi ufite manyota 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 se ni ibiki ija manyota utuzi televiziyo utazi manyota manyota utunze dekoderi dekoderi nagenda nkajya kuyizana niba wenda niyo ariyo yatuma wumpa amafaranga ko nta mugozi wawe se ubundi oya wowe ntitwumvikana amafaranga ibyo byose ngendanye najya kubishakisha nabyo mbiza umva ngo ubwize ukuri rero kugira ngo njye nsumba imari yawe nyishyure bisaba kuba ufite piyese de reshanje zose na sipure pati zayo nimba ntazo ufite umbuze nk'umukiriyada ariko wa mugabo we ko nuba uri kumbwira ibyongereza ntarize ukambwira ibifaransa ntarize ibyo bya sipaya paci niba ari bya sipaya paci ngenda menya ari ibiki waguze ibyo ugura ariko uretse kubeshya ni gute umuntu atunga televiziyo nk'iyi ngiyi atazi umugozi wayo atazi tirikoma dore ayitunzeyo iby'imigozi byo ndabizi ibyo byose bya tiricyo mu maraso ntabwo mbizi ndagura ikintu nk'igikoresho nk'iki ngiki cyonyine kiziyata se kizicomeka se kizakurura amashanyarazi gute se nta ntende waguze none se ntabwo ushobora kugura ino televiziyo udafite ibyo bya tiricoma nasi n'ibya tiricoma nasi ariko se kare wawe wigura iki gikoresho njyewe ndaguha amafaranga yanjye yose wifuza ariko zada ibindi byose bisigaye urampa amafaranga buyampaye nyine nyafate mu ntoki ibindi numara kunubara ngiye kuyampa ibindi njya kubigushakira aho wakiguze se nta bindi byacu baguhaye ncyahantu nakiguze bampaye amafaranga barangije bambwira ngo ibindi ngo bazabima ubwo rero uramutse umpaye amafaranga nawe nahita ngenda nkajya kubibabaza ariko rwose ngirira vape ujye ukireberaho se ujye ukireberaho uvuze ngo iki ese ko umuntu ufite ubwoba ikintu wakibye wowe ntabwo nibyo ariko ujye ukireberaho nkireberaho ukireberaho iki
nyina bera amakuru amakuru aha iyi antenne tumureba makuru leo niyo nkeneye kujya kuwa amafaranga oya nje abo ndi afunguye harano njya handagura haya kuba kuva umuntu ngo shuti muduteza amatwi ngo y'interview ngo ni ngo sinzi nibindi bintu bajya bavuga ariko batangira ngo shuti muduteza amatwi ambaka dutapurishe rero nje ngo ano muntu uri kureba mu cyerekezo kimwe icyerekezo kimbe none none ko ndi kwirebera inyuma wagira ngo ufite ibintu biri kukwirukankaho ariko nje yiba nazindi ngaru ndakwishura amafaranga unyaretse fagitire wagura icyo gikoresho cyawe Mwashashaka twara bamenye. Umva rero kugira wa mugabo. Njyawe sinyangura n'abantu bari kunyita abajura. Njyawe ramutsunyisa umujura rwose genda gucika imari yanjye nkanyera nkajya kuyiha abandi pe. Ntago niba. Umva rero amkwire manza nkubwiza kuri kose. Njyewe nimba nazindi ngarupe iyo mari ndayisumba. Ariko kandi ndagwa amafaranga make kuko njyewe iyo urebye nk'abajura, mwishura nk'abajura. Ndeba nk'umuntu utibye, mwishura nk'umuntu utibye. Ariko wa mugabo, kuri shije ubujura, ibi bikoresho n'ibyawe njyambi menye. Umuntu wiba koko urumva ngo urashinje ubujura njye ahumbera nigendere da umva rero ngwe wa mugore we yarabo nkwese umujura ariko ndumva imari yawe yihagazeho sha kandi ukabareba nk'abajura gusa rero ibintu byawe cyangwa ndabireba neza ndanabyitegereje ibintu byawe naho kubisa amafaranga menshi n'abamombe ndaguha menshi ariko yideni yego ko mana yanjye uravuze ngo yideni naba ntazi guhiga sha ibyo njye ni cash to cash abukarabaye rero kandi byawe ni cash to cash njye na cash nari mfite ariko nta kibazo ukomeza ugende n'uburi umukiriya uzaza kundeba nuyara hepfo inyuma y'iranzu iriseze amarangi kandi abo n'abagabo babakire inzu umugabo wawo ni umusirikare mushobora no guhura nawe hagwamo make njye n'umpangagura imari zigenza saba bayika nkwihorere ngo ngwiki agura imari zigenza ngo kuri inzu ngo hari hepfo ni umusirikare umugabo wawo inzu z'amarangi igenda ngo njye nzigenda hari kibazo usenye nubwo muzahurira kandi kangende muraninze none se ubu wapfe kuma mama cyaba nta make mfite nabivuyemo ibintu bye bidasobanutse mpita nigendera bayi yego mugore mwiza we asike nuko bibona bigenda mu muntu abona bimeze neza bibyibushye umuntu akagira ngo bifite amafaranga umwenye kintu hashaje gusa ntaka nigendera batavuga bakananyifatira niko amusore ufite kashi se ngo he mari yizewe imari yizewe nanjye ndiyizewe ngura n'ibyamake umva nkubwire rero njye bafite televiziyo na parabolize yayo ndashaka imbombe ijana byonyine ariko rwose ntumbaze ibibazo byinshi kuko sinkunda abantu bambaza ibibazo njye wagura imari yanjye nanjye nkaguha imari ukampa amafaranga narangiza nkaca nkigendera iyo udafite amafaranga rero urambwira uti njye ntayo mfite komeza inzira ugenda ushogoshera cyangwa se utumuka ukambwira uko ushaka bitewe n'ukuntu wenda wanyubashye cyangwa wansuzuguye rwose ibyo bibazo nibyo ntashaka kuko njye ntabwo ndi muri interiviyu wa musore we gura ibyo ugura niba utagura umbwire niba udafite amafaranga nabyo mbimenye none se iyi televiziyo ko imeze nk'iyanjye twaguriye ahantu hamwe ibyawe se bisa bite byanditseho amazina yawe bifite indangamuntu yawe ariko igihe abantu mujya musetsa rwose nakiyibira akantu mukanteza ingaru ariko se rero nakuzume n'ukureba urebe urebe ishe njyewe nigeze nza kwiba iwanyu njyewe iyi televiziyo sisi yanjye ni telekomande rero niba urutwanjye niba urutwanjye ibi ngibi sababu ni ibyawe wakinwe gifite imbaraga nk'izi gisiga ariko madamu umuntu usa nkawe nkundi yagakwiye kwiba nsanze nanjye se njyewe ngubana nsa na mushiki wawe cyangwa se wabona ari ikibazo gisi wikoraho se wangegera wanjijiwe reka nigendere inkumi urabona ngo ndimo kiranyambura cyo gatsindwa narizi ngo ngiye kubonera amafaranga nkigurira n'igitenge ngahahira n'abana banjye ariko koko mana yanjye wagiye ngo umunsi nawe ni pusi yahukanye pe urabona